Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV turasuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu Imana ibahe imigisha tugeze mu mwanya mwiza wo kuganira namwe ku ijambo ry'Imana ndikwe na madamu umukozi w'Imana tugiye gufatanya ku magambo meza cyane kandi agiye kudufasha kumenya byinshi kumenya amabanga amwe namwe iyo ndabantu batitaho ariko agomba kudufasha mu buzima no kudufasha mu bugingo hombi tujye kuvuga amabanga azadufasha cyangwa agiye kudufasha mu buryo bwose bwo kubaho kwacu reka nsabe mama pasteur bazasenga Imana mwami Imana turagushimye tugushimiye uyu mwanya mwiza utwicajemo kujya kutuvuga ku ijambo ryawe Mana tuguhaye umwanya wa mbere muri iki cyicaro duciye bugufi cyubahiro cyose turakikuzamuriye mwami kuko ni icyawe ntawe mugisangira Mana kugira ngo ugaragare ahangaha abari uvuga twebwe tukubera ibikoresho wowe ugeze ku bwoko bwawe icyo ushaka ko wumva rero twebwe duciye bugufi mu mitima kugira ngo ubanze utweze udutunganye utubare gukiranirwa kwacu amafuti yacu yose mwami kuruho n'amaraso yawe Yesu kugira ngo tugaragare twishimiye muri iki kiganiro Mana kugira ngo nukuri imigisha watugeneye n'ubundi ikomeze kutwururukira nk'abakozi bawe kandi n'abafatanyije natwe kumva ubutumwa nabo mwami ubaho umugisha abazakurikirira iki kiganiro kuri Kwizera Yesu TV mwami tubasabiye imigisha mwami mutanga bugingo kugira ngo ku isi hose bose mwami baguha agaciro bose bakubaha nk'Imana nawe ujye ubiyereka muri byose urakoze rero ngwino ubane natwe ntabari twe izina ryawe ryo rishyirwa hejuru reka gukora kwa ariko kugaragara ahantu mwami reka ijambo ryawe rimanukane imbaraga kugira ngo ritwigishe riduteze indi ntambwe rigira aho ridukura naho ridushyitsa nukuri kubera ko ijambo ryawe nitabaza niryo ritumurikira ni naryo mutsi mutera imbaraga reka rero ryaka kanya rigira aho ridukura naho ridushyitsa ritwungure byinshi mwami rituyobore muri uru rugendo urakoze rero tuguhaye umwanya wa mbere ngaho ganza kandi yeke byose tubisaje mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Nakuze cyane gusenga. Amen. Tugiye kuvuga ku magambo mu gihe cyashaka ni mu itangira igice cya gatatu. Yego. Umurongo wa mbere kugeza kwa karindwi. Yego. Naho ugiye gusoma mu kanya ariko kuba fite amatsiko yo kumenya icyo tugiye kuvugaho. Tugiye kuvuga natekereje ndikwe na madame wanjye dusanga dukwiye kuvuga ku bintu bikomeye abantu batajya bitaho tujye kuvuga ku makosa yakozwe no kujya twebwe dushaka ukuntu tutayagwamo no kugira ngo abantu bikosore nayakoze banihane hari amakosa yakozwe abiri kandi yateje akaga umuntu cyangwa se yateje akaga ibyaremwe Anga tujye gusoma mu itangiriro gice cya gatatu ni ikosa ryakozwe ryakorewe muri Eden ariko tugiye kubanza tuvuge ku ikosa ryakorewe mu ijuru ahubwo ubwo ni bako tufite kuvuga ku makosa urebye abiri yakozwe abi intandaro y'ibyago kuba yakoze ndetse bikurikirana n'ibyaremwe byose duhereye mu ijuru ndashaka kuvuga kuri Lusuferi marayika witwaga Lusuferi waje guhinduka Satani nyine amaze gukosa Lusuferi yabaga hafi y'Imana cyane akumva mbese Imana ari nka mugenzi we Lusuferi asa nk'umenyera Imana Imana ntibimenyerwa ubwo byo byovuga ibyo tuvuga mujye mubonamo amasomo amwe namwe Imana ntibimenyerwa Lusuferi yitegereza Imana ubundi tukumva yuko dusoma yuko Lusuferi yabaga hafi y'Imana cyane hafi y'intebe y'Imana ku buryo mbese n'abandi bamarayika bareberaga Imana muri Lusuferi
Lucifer ngo ari malaika ukomeye uba hafi y'Imana, uba hafi intebe y'Imana, mbese akumva ari familia, mbese akumva amenyeranye n'Imana, ku buryo ageze aho yumva rwose Imana ari nka mugenzi we. Lucifer rwose yumva uko yakomeje kugenda areba Imana, ukuntu ari hafi yayo, ukuntu Imana ibaho, bibakamenyero. Lucifer aritegeza ko ngo kuko ikintu kivuze ni iki ngo nanjye mbe nk'Imana. Do yumva miyere Imana, yumva ko Imana nta kirusha, nta kirusha Lucifer. Ubwo Lucifer aravuga ati uko mbibona nanjye ndabona nanjye byambera rwose, nanjye abamarayika bakamfukamira bakanyubaha. Mbese Lucifer amenyera Imana kugeza yavuze ati aho bigeze reka nkore ku buryo Imana nyaka ubutegetsi nyivane kuri iyi ntebe aba ari njye uhicara. Urumva ubwo ikosa ryabaye rya mbere ni kwifuza umwanya utari uwawe. Habayeho kwifuza. Satani Lucifer yifuje kuba nk'Imana, kwicara nk'Imana yicaye, kugira ubutegetsi nk'ubw'Imana, kubaha nk'Imana. Ntiyavuga ko Lucifer yagize ishyari ry'Imana. Yagize ishyari. Okay, kwifuza ishyari. Reka tuvuge ishyari. Yagiriye Imana ishyari. Kubera ko icyaha cy'ishyari kumva nicyo cyabaye ikosa rya mbere ryakozwe, rikozwe na Lucifer. Urumva yifuje, burya kugira ngo wifuze kuba nk'umuntu, wifuze ibyo undi muntu afite, haba habaye mu ishyari nyine. Urumva ngo ishyari niryo ryabyaye ibyakurikiyeho byose. Urumva ngo mu makosa dukwiye kwirinda rero twebwe nk'abantu, nk'abumva bakurikiye Kwizera Yesu TV, mwirinde ikintu cyitwa ishyari. Lucifer nyine agira ishyari ku Mana, ashaka uburyo akora kudeta ngo Imana ive ku buyobozi bwayo, abonye bitamworoheye ahubwo ashoza urugamba. Mbese akabona yuko irindi kosa ryabaye, ubwo rishamikiye ku ishyari rya Lucifer, ikosa rindi ryabaye ni uko Lucifer yumvise yabonaga ukuntu abanye n'Imana, akumva ko Imana itari butinyuke, Lucifer akavuga ati nubwo byamfubana ariko ukuntu mbanye n'Imana ntabwo Imana yampana ngo nkoreye ikintu kibi rwose kimbabaza. Ubwo Imana iraza guhumiriza, mbese ivuga iti warukosheje ariko ntuzongere, warukoze ikintu ki. Ntabwo Imana imenyerwa. Ubwo rero uko byagenze murabizi, ntitubisubiramo. Lucifer yashoje intambara mu ijuru, kimwe cya gatatu cy'abamarayika bo mu ijuru basikira Lucifer. Lucifer Imana ibonye yabagumuye, Imana ibonye ko Lucifer nyine akataje, Imana ibwira Malayika Mikayeli ngo ajugunye Lucifer n'abamarayika bamuyobotse bose bajugunywe bave mu ijuru. Basize iki? Ishyari. Lucifer yagize ishyari ku Mana. Ikosa rya mbere ryabaye cyangwa se icyaha cya mbere cyakozwe cyakorewe mu ijuru, nk'uko tubyumvise. Uyu munsi rero tugiye gusoma noneho aha ngaha turebe irindi kosa ryabaye. Ubwo ikosa rya mbere ni ukuvuga ngo ishyari, twirinde ishyari kuko ishyari ribyara ibintu byinshi. Nk'uko mwabivuze ni mu itangiriro igice cya gatatu umurongo wa mbere tugeze ku wa karindwi, reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo handitse ngo inzoka yoshya Eva. Inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti ni ukuri koko Imana yaravuze iti ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi? Uwo mugore arayisubiza ati imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya, keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi nizo Imana yatubwiye iti ntimuzazirye, ntimuzazikoreho, mutazapfa. Iyo nzoka ibwira umugore iti gupfa ntimuzapfa, kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza mugahindurwa nk'Imana
mukamenya icyiza n'ikibi. Uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza kandi ko ari ikigikundiro kandi ko ari icyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge, asoroma ku mbuto zacyo arazirya, ahaho n'umugabo we wari kumwe nawe arazirya. Amaso yabo bombi arahweza, bamenya yuko bambaye ubusa, badoda ibibabi by'imitini biremera ibicokero. Amen, amen. Yego. Baboha badoda ibibabi by'imitini biremeramo ibicokero. Rwo duje batangiye none imirimo yo kwirwanaho, ubundi bari bayeho batuje nta kibazo, batazi ko batambaye nta bibazo bafite, none batangiye kudoda, batangiye kwemeramo ibicokero. Urumva ibibazo byavutse ubwo. Bo aya magambo impamvu tuyasomye mu kanya twabonye nyine ko ikosa rya mbere ryakorewe mu ijuru ryakozwe na Lusuferi ariwe nyine wari guhinduka Satani. Ikosa rya mbere Lusuferi yakoze ni iryo kugira ishyari ku Mana. Ahangaha ngiye kubabwira ikintu nyine kiri bubatangaze. Nubwo duhita twamagana Eva ngo yumve inzoka n'icyo byose, ngiye kubabwira ikosa ryakozwe ahangaha muri Edeni. Aha muri Edeni ubundi Imana imaze kurema Adamu, mu rubavu rwa Adamu niho Imana yavanye Eva. Kandi urumva ni famiye yari ni umuryango twabita umuryango. Ubundi bari bataragira n'igihe cyo gushakisha imibereho mu bundi buryo bundi, bagomba kuba bari kumwe hashirishiri nyine bari umugabo n'umugore nyine bagomba kuba bari kumwe. Kandi akenshi koko babaga bari kumwe, ariko umunsi umwe aha dusomye nyine tubona ko inzoka yaje isanga Eva ari wenyine. Adamu ntimumbaze aho yari yagiye. Abagabo munyumva ibintu mubyumve kandi mubyitondere cyane, n'abadamu ariko ni uko byari kugora Satani kuza gushuka Eva abona Adamu amuri iruhande. Yego. Ntekereza ko na Satani yashatse uburyo yabikora na mbere hose, yaza agasanga Adamu ari kumwe na Eva. Satani agasubirayo ati ntago biri bukunde, Adamu bari kumwe. Ariko noneho umunsi umwe Satani aje kubw'amahirwe ya Satani, ubwo niko navuga, asanga Adamu ntawuhari, ahubwo asanga Eva ari wenyine. Ibi rero byabaye Adamu atari kumwe na Eva, aho Adamu yari yagiye simpazi, ntabwo biri tubwira Adamu yari yagiye ariko ntabwo ari kumwe na Eva. Niyo mpamvu byanashobotse ko Lusuferi na ko Satani ashuka Eva, kuko nta mbaraga zindi zari zibangamiye Satani zabonekaga aho ngaho, kuko ubundi Eva nk'umudamu yari akeneye presence, yari akeneye ko umugabo aba ari kumwe nawe. Ikosa rero rijya rikorwa, ikosa ryakozwe ahangaha ni ukuntu Adamu yageze ahantu anyarukira ntabwo tuzi ahariho. Ibyo byose byabaye Adamu atahari. Hakaba hari n'isomo ry'uko abagabo badakwiye kuba kure y'abagore babo. Si ukuvuga ko ibibazo byose byakemuka, ariko presence y'umugabo mu rugo, presence y'umugabo hafi y'umugore we ifite agaciro cyane, kuko icyo gihe umugore we ntabwo avogerwa. Kandi na presence y'umudamu nayo ni nziza ku mugabo, kuko nayo ishobora kurinda umugabo. Mbese ni ukuvuga ngo umugabo n'umugore ubundi bagombye kuba bari kumwe kenshi bishoboka, cyangwa se ntihabeho icyuho, ntihabeho igihe habamo icyuho cy'uko umugabo ataboneka. Kandi umugabo nyine bibi tubakoreye umutwe w'urugo, umugabo ni umutware. Urumva igihe urugo rwabuze umutware, igihe urugo rwabuze umutwe w'urugo, igihe urugo rwabuze umuyobozi warwo, igihe
urugi rukinguye kandi umugabo adahari urumva ni ukuvuga ngo icyo gihe umwanzi twakwita umwanzi aba afite amahirwe menshi yo kubagira icyo akora muri urwo rugo cyangwa se kumufasha muri urwo rugo. Nari icyo nshaka kubaza kuko reka wenda tugite nk'ikiganiro kuko turi twembi muri kuvuga ibintu bikomeye ko umugabo n'umugore bagomba kuba bari kumwe kugira ngo umwanzi atinjira akaba yashuka umwe muri bo. None se birashoboka ko tubijya nk'igihe duhagazemo urabona n'ubuzima hanze uko babuhagaze ndashaka kuvuga nk'ibijyanye n'utuzi wenda abantu bakora cyangwa se na za misiyo abantu bajyamo cyane nk'abakozi b'Imana turabizi ko bakunda kugira nk'ibintu by'ingendo kandi koko baba bari mu muhamagaro bagomba kuvuga ubutumwa. Nagira ngo mudusobanurire aho hantu muvuga ko umugore n'umugabo bagomba kuba bari kumwe kandi mu bigaragara hari igihe byanze bikunze baba batari kumwe bitewe n'akazi cyangwa se bishyira umuntu yagiyemo cyangwa se umuntu yagiye nko mwivuga butumwa aho mudusobanurire. Utanze uvuze ikibazo cyiza cyane. Yego. Muri kiriya gihe cyo muri Edeni nta buryo bwa communication bwabagaho. Yego. Nta social media zabagaho. Ikibazo baje ni ikibazo kijyanye n'ubuzima ubu ngubu tugezemo. Umuntu agomba kuba afite akazi yenda kureyo mu rugo ntabwo wakurirwa uri kumwe n'umudamu wawe cyangwa n'umugabo wawe ubuzima hari buri utegeka ko umuntu ajya gukora akazi yenda kureyo mu rugo cyangwa se ku buryo bwose mutabonana amasaha ya nayo. Ariko igisubizo nguha ni igisubizo kijyanye n'uko tugeze mu gihe nanone isi yabaye ntoya. Icyo gihe ntabwo habagaho telefone nta za iPhone zabagaho nta social media zabagaho. Nuvuga ngo Adamu yagiye ntabwo umugore sinzi ko yaranahazi nta n'uburyo bari kuvugana bundi kuko nta tekinoloji zabagaho yabagaho icyo gihe. Ariko ubu ngubu ushobora kuba ntiriwe mu rugo ariko nkavugana nawe aho ndahariho hose. Hari n'uburyo dushobora kuvugana turebana cyane ubu nta tutanarebana ariko hari uburyo bwinshi bwo kubaza amakuru ki mu rugo bimeze bite ukabanga uti mu rugo haje abashyitsi haje kanaka cyangwa se kanaka mbwiye ko agiye kuza mu rugo. Urumva hari uburyo bwo kugira ngo tuvugane tutari kumwe gutsitana imibiri muri iki gihe si ngombwa ariko telefone uburyo bwa social media hari uburyo bwo kugira ngo abantu babe bari kumwe kandi batari kumwe. Ubwo rero uri mu kazi wagiye muri mission ni ibintu byoroshye cyane ko umwe yabanyamakuru y'undi kandi yendana buri kanya uko mwabishaka. Ubwo rero ni ukuvuga ngo iyo nzoka iramutse ije iva yatelefona Adamu akavuga ati ese ko ubona inzoka ije hano nyakire akavuga ati toka kwa izina rya Yesu hitu ufate ngo ukubite wayica wayo ukubite ukagenda ahubwo umugabo akavuga ati ahubwo ndaje reka fate imodoka natse imodoka ndaje iyo nzoka tuyice. Ubu ngubu social media ishobora kwica inzoka mu izina rya Yesu. Nuvuga ngo nta kibazo abantu bashobora kuba bari kumwe muri iki gihe batari kumwe mu buryo bw'umubiri gutya ariko bari kumwe mu buryo bwo kuvugana mu buryo bwo kumenya amakuru mu buryo bwo guhana amakuru mbese mu buryo bworoshye bwihuse ku buryo nabo bashyitsi batari beza umugabo yanabamenya ko baje mu rugo cyangwa se bagiye kuza akaba yafata icyemezo kinini akavuga ati iyo uwo mushyitsi nategereze mbaze nze cyangwa se simushaka cyangwa se umugore nawe akavuga ati hari umushyitsi wari ugiye kuza namubujije. Ibintu nk'ibyo urumva muri iki gihe biroroshye kujya ko amakuru yamenyekana. Reka ngire nanone icyo mbivuga kuko ikibazo mbajije mu by'ukuri ni ikibazo buri wese yanakwibaza dukurikije ibyo mwarimu urimo muvuga. Ariko nanjye reka nse nkubisobanuraho njye ndajya mu buryo bw'umwuka. Mu buryo bw'umwuka kuko ijambo ry'Imana nyine ahanini rituyobora mu buryo bw'umwuka kandi ibintu by'Imana nyine muzi ko tubibamo mu buryo bw'umwuka tubiwe n'umwuka wera niwe utwigisha kandi niwe utuyobora. Mu by'ukuri
kuba hamwe kukabashakanye kugira ngo badahura na moshya cyangwa zibigaragara ngo bata nge ndabizana no mu buryo bw'ibitekerezo imitekerezo imikoranire buryo mubanye kuberako mwabivuze neza ko social media iriho kandi turabibona n'imbaraga zayo turazibona harabikora neza ibintu bifatika byiza hari naho ikora bibi turabizi ubwo rero icyo nashaka kuvuga nuko uko kwa Adamu na Eva batandukanye hanyuma hakaba kaga hari n'ukuntu abantu bashobora gutandukana nyine hakaba ingorane wari uzi ko umuntu ashobora gutandukana n'undi kandi bari kumwe ariko mu bitekerezo batari kumwe batari kumwe batavugana batajya inama mbese umwe asa nkaho yataye n'undi yataye undi icyo gihe rero nabwo satani yakwinjira bari kumwe mu buryo bw'umubiri ariko mu buryo bw'umwuka batari kumwe mu mikoranire batari kumwe mu bitekerezo nta wumva undi umwe akora ibyo ashaka n'undi akora ibyo ashaka baragaragara nk'abari kumwe ariko mu by'ukuri ntibari kumwe icyo gihe rero nabwo satani arabinjira ntabwo ushaka kuvuga yenda nk'ingo zimeze nk'izasenyutse kandi abantu bakibana ziragaragarira amaso ko ziriho divorce yabaye ariko mu by'ukuri yarabaye ni ukuvuga ngo aho rero naho umwanzi yakwinjira kubera ko umwanzi najya kwataka wa mugore arasanga asa nk'aho ari wenyine ase nk'aho amwihungikanye umugabo nawe satani naza arasanga nk'aho ari wenyine nk'aho umugore rwose yamuteye umugongo batakivugana batakijya inama batacyubaka urugo batakivuga ngo dukore gutya noneho ugasanga umwe ahugiye ukwe ubwo nibyo ari buhurire nabyo aho ngaho ihugitse birahari muri naho ahugiye mu bye ibyo ari buhuriremo nabyo birahari ugasanga ni ikibazo gikomeye cyane yego okay ni byiza cyane ibyo uvuze ubwo ni uburyo bw'imibanire y'abashakanye yego none twinjira no umwuka nanone cyane kurushaho yego ubundi umugabo n'umugore akwiye kurushaka igihe cyo gufatanya gusenga Imana nubwo ntigira amasengesho yo ku giti cye akwiye kubaho n'igihe abashakanye bicara hamwe bagasengera urugo rwabo bagasengera n'ubugingo bwabo bakagira amasengesho yabo bombi ayo masengesho nayo yatagikorwa basa nk'aho ubwo batakiri kumwe mu buryo bw'umwuka ubwo satani ashobora kuza agasanga umwe nta jambo ry'imana akigifite muri we akaba yamugusha kandi bikagira n'ingaruka ku wundi urumva kuba hamwe bifite imininga bifite ubusobanuro bwinshi mbese abashakanye bakwiye kuba hamwe mu buryo bw'umwuka no mu buryo ubwo ruvuze bwo kubaka urugo rwabo na presence no mu buryo bw'umubiri kugira igihe cyo kuganira communication igomba kubaho mu bashakanye kuko satani aza agasanga nta uri wenyine ntazabura kuza ahoraho satani ntazabura kuza nubwo wubatse urugo rumeze gute satani aba ashaka ku buryo yakwinjira arekereje ngo rero nuvuga ngo dukwiye kwima satani inzira dukwiye kumwima inzu zikinguye dukwiye gufungirana satani ku nzugi zose ntitugire ahantu hamwe dutuma yakwinjira ngo rero iri jambo ubwo nubwo ko ikosa ryabaye muri Edeni nubwo Eva ari we wasoromye imbuto agahawe n'umugabo we tubonye hano ngo ahawe n'umugabo we ngo bari kumwe yari yagarutse ariko ikosa ryabaye ryatumye ibyo biba ni uku na busanse ya Adamu ni ukutaboneka kwa Adamu hafi y'umugore we yego nubwo Eva ariwe wakosheje agasoroma ku mbuto agahaho na Adamu ariko ikosa rya mbere buriya ryakozwe na Adamu wabuze ntituzi ahantu yagiye ntabwo bibiri tubwira ahantu yari yagiye ariko tubona yuko Adamu icyo gihe byose byabaye Adamu adahari urumva rero ko ikosa ryakoreye muri Edeni rya mbere si uko Eva yasoromye ku rubuto agahaho n'umugabo we ahubwo ikosa rya mbere ryakozwe na Adamu wabaye nk'abamusizi watumye umugore we aba wenyine cyangwa se Adamu wabuze Adamu abusanse Adamu utarabonetse noneho satani hafi ya Eva satani akabona uburyo noneho amwinja aza kwihugikana Eva
kuko satani ni numugome satani aragenzura nyina kareba côté faible akareba ni nayo mpamvu burya asenye ngo hari n'igihe ahera ku kantu gato ariko noneho buri gihe agira aho ahera buri gihe aracunga no kuvuga kumwe mwa twigije ko satani ubundi iyo wihaye kumuha ikiganza gucya afata kose yo muha ikiganza afata umubiri wose afata hano ni kuvuga rero ngo burye abacunga uwo wose ufite umutima wa muhereza ikiganza yaba umugore cyangwa yaba umugabo rero satani yajya gusenya ibintu ahera kuri ha handi hasa nk'ari gushaka gucika umuryango nyine ubwo ngo twavuga yuko satani yatinyaga Adamu kurusha uko yatinyaga Eva yarazi ko nubwo yashutse Eva hano ariko ntekereza ko yagiye satani yagereza kenshi kuza kureba uburyo yabagusha aho asanga Adamu atabivuga Adamu agasanga atashobora Adamu yego none agize satani agize amahirwe asanga ni Eva wenyine ati warabivuga yavuga ati Eva we ndamubasha tu ariko aho ariko nisomo nanone turi kwiga kandi tuba tugomba no kuvugisha nyine ukuri ha ku bintu bijyanye nyine no kuvuga cyangwa se no kwinjwa no kuba wasubiza kubonye abagore baroroha abagore baroroha agira imitima yoroshye yo gusubiza ibibazo byinshi cyane byose bajwe wenda atari na ngombwa hari nabamena mabanga y'ingo byo nta biraba noneho social media umuntu kutugaragariza byose hari nk'abantu bajya kuri social media bakavuga byose bakavuga nibyo mu ngo bavuga ibyo bapfuye nabantu kandi burya se umuntu mwabanye ugira ngo niyo mugize icyo mufase ni ngombwa kubishyira hanze mwarabyaranye mufitanye abana wenda koko kumvikana byanze muratandukanye n'ese kujya kuvuga imibereho yose mwagiranye n'inzira mwagendanye ugira ngo ni ngombwa aho rero abagore bahagira intege nke cyane twisubireho twikubita agashyi kuko turi kubwizanya ukuri kugira ngo nyine twikosore si kenshi turabona nk'umuntu w'umugabo kuri social media ari kuvuga byose bo bariho nabo bariho ariko bariho ariko wenda si benshi nabwo bavuga ntabwo ari benshi cyane nk'uko abagore bo birekura bakavuga utuntu twose ari nayo mpamvu nyine inzoka yavuga ati Eva we nimubaza ntacyo ari bumvishe yego ntabwo ari kimwe na Adamu yego okay twavuga nyine amakosa yakozwe ikosa rya mbere tukabonye ko ryakorewe mu ijuru na Lusiferi ikosa rya kabiri ryakozwe muri Edeni kuko Adamu yabaye kure y'umugore we ni ikosa tugiye kureba irindi kosa ryakozwe nanone none ariko uretse ko Adamu nako uretse ko Eva yasoromye ku mbuto hari ikosa yabanje gukora none ahangaha nk'uko nigeze kubabwira ubushize satani burya nubwo abantu bamutinya tunamutinyira ubusa burya hari ibyo adashoboye byinshi hari ibyo atazi donc satani ntabwo ashobora kumenya icyo utekereza yego ibyo ngibyo mubimenye nize kubwira abantu nti kubwira abantu ngo bagusengere ufite ibyifuzo ni byiza koko ariko mujye mugira ubwenge munabaze imana umwuka wera wayobore mu byo muvuga hari n'ibintu ushobora kuvuga satani atarazi kubitekereza akabisamira hejuru akabirwanya kuko wabivuze uri kubitangaho ibyifuzo ngo bisengerwe satani nayo akaba yabyumvise ngo akabyinjiramo akabyangiza akabyica aha ngaha satani yaraje kubera ko yavuga ati imana isura Adamu na Eva buri munsi ihora ibaganiriza kandi ibintu baganira byinshi ntabwo mbimenya ntabwo nzi byibabwiye none ngize amahirwe nsanze Adamu yagiye ariko nsanze Eva kandi Eva nayo bwa nk'umudamu Eva ari bumbwire yego none satani mu bucakura bwe aca hirya abaza ikibazo gikomeye ariko kibaza mu buryo busa nk'ubworoheje kandi akomeje ngo harya ngo Imana yababwiye ngo yego mbese bigira nk'ibintu bidakomeye kandi iyo kimuzanye ahubwo kugira ngo abone uko akora ikintu kibi yaragamije kugeraho ndavuga Lusiferi ndavuga Satani yego nk'uko yavugaga mu kanya nyine
reka mbisome kubyanditse. Nuko ngo Eva ikabivuga ko byanditse. Niba Satani nyine ibaza uwo mugore iti nukuri koko Imana yavuze iti ntimuzarye ku giti cyo muri iyi ngobyi cyose ngo cyose ku giti cyose igiti cyose cyo muri iyi ngobyi ngo umugore ngo arayisubiza ati imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemererwa kubirya kuzirya ngo keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi nizo Imana yatubwiye iti ntimuzazirye ntimuzazikoreho mutazapfa ubwo inzoka ibisamihe nibyo ashaka kumenya ubundi inzoka yashaka kumenya ikintu Imana yavuze noneho ngo inzoka yabwira umugore iti gupfa ntimuzapfa noneho aravuga ati niko ashaka kumenya ndakimenye aho noneho reka muryarye mubeshye mubwire ko gupfa ko mutazapfa rwose gupfa ko ntimuzapfa kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho ngo maso yanyu azahweza mugahindurwa nk'Imana mukamenya icyiza n'ikibi urumva Satani nishakura cyane aje nk'udafite ikibazo gikomeye kimuzanye kandi ngo hajya ngo Imana ngo yababwiye ngo iki mbese nk'ahari ibintu byoroheje kuko yaza kubikomeza Eva akabona ko Satani ashaka kumenya ikintu byanze bikunze yenda kuvuga ati iyi nzoka irashaka wiki wasanga hari ikintu igamije akaba yaravuga ati reka ngira amakenga ntawe yamenya ikiza nk'inzoka ndabona ifite ubukana mu kubaza ikibazo ubwo rero inzoka yabajije nk'aho nta gaciro rwose ibyo bintu bifite yarabwiye ngo Imana yababwiye ngo iki Eva abonye inzoka ukuntu ibajije avuga ati yitonze ko inzoka ibajije ndabona ntayo nta gikomeye kirimo yego Imana nyine yaratubwiye ngo Eva suka ibintu byose hanze nk'uko Imana yabivuze exactement niko Eva yabisobanuye yabibwiye inzoka inzoka igira information Imana inzoka igira information yari ikeneye ngo gupfa ko nta yarabeshye inzoka yavuze gutyo yabivuze ni nko kumushimira ko amenya amabanga noneho nayo iramuhumuriza kandi imubeshya iramuhumuriza ati gupfa ko ntabwo muzapfa yarababeshye ni cyose ni nko kushima avuga ati arabimbwiye icyo nashakaga ndakimenye iratangira nyine iramuryarya gupfa ntimuzapfa mbese nkaza kakabwiye eva turi ikigo rye rwose iyo waruzi ibintu ukoze byo ntirapfa kukubeshya gupfa ko ntimuzapfa ariko mu by'ukuri uzakavuga ati sha muragatoye rwose ndabimenye mbo ubona ikosa aha ngaha twavuga ku bashakanye ni ukumena ibanga ikosa ryo kumena ibanga ry'urugo kuko kugeza aha ngaha ibanga ryari rizwi n'Imana n'iyi famiye na Adamu na Eva gusa ubwo rero mu rugo yahajemo umuntu wa gatatu kaba kabaye kandi akaza uko yaza kose iyo amabanga y'urugo yageze ku wundi muntu wo hanze y'urugo akenshi ibibazo biba bivutse ni ukuvuga ngo urugo nubwo wabona inshuti ya kanaka si ngombwa ko amabanga y'urugo uyajyana hanze kuko yagiye hanze erega yagiye hanze na Satani ubwe ayasamira hejuru nyine ubwo ni ukuvuga ngo kumenya ibanga ubwo tutagira inama abashakanye n'abandi mwese kuko niba mutarashaka muzashaka kumenya ibanga ry'urugo ni ikosa rikomeye cyane ko Satani ubundi yari afite ikibazo n'Imana yashakaga ikintu cyose nyine cyatandukanya umuntu n'Imana urumva niyo yari misiyo ye noneho ikintu nabonye ikintu maze kubona hanze hano ko abantu benshi bafite ibibazo abantu benshi bagendana agahinda bo hari abavuga hari n'abatavuga ariko mu by'ukuri abantu benshi bafite ibibazo noneho iyo ubwiye umuntu ibyawe ari umunyabibazo byanze bikunze nawe aba yumva yakugira umunyabibazo bivuga ngo nta nama nziza yakugira kuko
akenshi bamwe bavuga ati se ngiye ko byanze nange byaranze wera nubwo ntavuga ariko nange simeze neza none ubwo ampishuriye rero ibibazo bye reka mbikomeza ahubwo mubwire ko atari ngombwa gukomeza kwihambira atari ngombwa gukomeza kwihangana nta mpamvu urumva ikibazo ahantu kiri nuko ngo isi ngatangaka ijana oya nagaruka bivuga ngo noneho ange nabibonye mu rubyiruko cyane cyane ariko ntabwo ari imvugo nziza bavuga ngo nta ngo ntabwo ngo ngo ntabwo umuntu yaremeye kubabara ngo ntabwo umuntu yambabaza ngo ntabwo umuntu yakora akantu kambabaza ngo hanyuma ngo mumbwire ngo mwihangane nuko ngo mbese basa nk'abashaka kurwanya ijambo kwihangana ntabwo ari umwuka mwiza ngena nano byubise birambabaza ariko ugasanga bashaka kubihererekanya bavuga ngo nge nta muntu wambabaza nta muntu wambabaza nta muntu wakora ikintu kindakaza igihe tugezemo ntago ari cyo kubabara ntago ari cyo kubabazwa n'umuntu igihe tugezemo nta umuntu aguhemukiye cangaha n'abacangaha ariko umwuka ntago ari mwiza ntago ari mwiza kuko ishatse kubwira nk'umuntu ngo ihangane usenge akureba nabi akureba nabi ariko ijambo kwihangana uracyafite agaciro karyo ngenda arikunda kwihangana gusenga urumva ni ibintu bifite agaciro kabyo ntaho kagiye ubwo rero ababirwanya ntabwo turi kumwe kwihangana ni ngombwa cyane mu buzima ugasenga imana imana ikagufasha ubuzima bugakomeza bigakwihangana ubundi ubundi abantu bafashe urugo nk'ari umusaraba umuntu aba yikoreye urugo ntabwo ari umusaraba ahubwo urugo ni akajuru gato cyangwa se n'ijuru ritoya urugo ni rwiza kuko byose abantu bose bageze mu myaka yo gushaka ubona ko baba birukanira gushaka kandi birukanira ni bibi ntabwo ari bibi ntabwo ari bibi ni satani gusa ushaka kuvangira abantu ntabwo ari bibi gusa nyine kuri iyi si nta kintu kiri perifekite wabona ubundi imana yonyine niyo perifekite niyo itagira ikosa ko kwihanganira uwo mwashakanye kwihanganira abo wabyaye kwihanganira inshuti kwihanganira abo mukorana kwihanganira umukoresha wawe kwihanganira abo musengana kwihanganira pasitoro wawe kwihangana ni ngombwa impamvu ni ngombwa nanjye ubwanjye ndihanganira kuko nanjye hari ibyo nkora nanjye nkumva birakubabaje birambabaje kuki ntekereje gutya kuki mvuze iri jambo neza yice ngomba kwihangana nkihanganira nanjye ubwanjye ubwo rero niba umuntu yihanganira we ku giti cye ni ngombwa ko yihanganira n'abandi bamukikije kuko twese dufite urugero rwo gutungana rutuzuye kuko imana yonyine niyo ifite gutungana kose bityo rero kwihangana turabisabwa mu mpande zose z'ubuzima ntabwo uzasengera mu itorero ridafite abo wihanganira cyangwa ngo uvuge ngo ahangaha ngo kubera ko ntashoboye kubihangana mu ngiye hari naho habibasanga ushobora gusanga ari nk'aho wabikurusha buye ntabwo uzagira abayobozi b'itorero ryawe ngo ubure wenda abo wihanganiramwo yego umupasitoro ntazabura kwihanganira bamwe mu bakirisitu be yego mu rugo iwawe ntuzabura abana wihanganira yego mu rugo iwawe ntuzabura ibyo wihanganira ku mugabo wawe mu rugo iwawe ntabwo uzabura ibyo wihanganira ku mugore wawe yego ubuzima ni uko bumeze niyo mpamvu dusenga imana kugira ngo imana idushoboze kwihangana kandi twihangane tudashinyiriza tutarenzaho ahubwo twihangane nk'uko imana yo itwihanganira kuko imana itwituye amakosa yacu twashiraho yego ubwo kuba imana itwihanganira navuga ko imana yagira ngo imana yaraguwe imana itwihanganira buri kanya igihe cyose kandi ku bantu bose bityo rero ni ukuvuga ngo tugomba kwihanganirana icyavuyeho muri ibi ngibi byose ni uko uru rugo rwa Adamu na Eva ntibakoze divorce ahubwo rusa nk'urwasenyutse ntibatanye ariko rwaje n'ibibazo bikomeye kuko usomye amagambo akurikiraho Adamu ari gushinja Eva ko ari we wabikoze uyu mugore niwe wamumpaye niwe wazanye aka kaga umugore nawe aravuga ati
niri anzoka urumva mbese urumva ngo haja kavuyo haja kavuye mu rugo rwa Adamu rwitwa rwa Adamu bitewe n'ikosa yakozwe hagakurikiraho kumena ibanga ry'urugo yego ibyo byose byakuruye byakuruye impaka n'amagambo akakaye we kureka Adamu avuga ati uyu siwe wampaye ngiye nangiye kuvuga ijambo rero siwe wampaye uyu mugore siwe wampaye ibi siwe ubikoze iyo utamumasa ubu ngubu ube Adamu afite ibintu byinshi by'amarangamutima atari meza yashaka kuvuga bati nakosheje koko ariko Imana ni wowe umenye ko ari wowe wampaye iri shyano wampaye uyu mugore ni wowe wamumpaye ubusi utamumpa mavuze icyaha cyangwa Adamu nta Eva ntabwo yashinje Adamu yashinje inzoka ntabwo yatinza rero nakosheje ko ariko iyi nzoka niyo yashutse urumva ko iyo haje impaka zingana gutyo guterana amagambo nk'ati ngende ndi mwiza umubintu uyu nguyu ngewe ntabwo mba nakosheje Imana de byatewe n'uyu nguyu wampaye iyo utambuye umuntu simba ngukoshereje Imana none dore ndakosheje nyine kubera uyu nguyu Eva uyu nguyu urumva ibyo byose ni ibintu byerekana ko mu rugo hajemo amakimbirane bibiliya ntabwo ikunze kutubwira yenda ukuntu bakomeje kubana nyuma y'ibiriya kutubona ko bamaze kubona ko bambaye ubusa ngo badoze hera twabisomye ikibano cyabo badoze ibibari by'imitini biremeramo ibicocero ibicocero se urumva urumva dore batangiye gushakisha ubuzima gushakisha uburyo bakwambara gushakisha uburyo bahisha ubwambure bwabo ubundi se mbere ko ariko ahangaha nawe gato bavuge ubundi mbere ibicocero ntabyo bari bambaye mbere ariko tugiye muri shizije yenda icyangombwa cyane ese se je yenda tusabuye ikindi gihe ariko mu by'ukuri niho babonye kuko bwa bwenge zo karabwiye ngo nyamara ngo ni mu cyangwa muza ubwenge bwanyu muzagira ubwenge muzamenya ubwenge ngo mube nk'Imana byose hari ubwenge bwiyongereye babona bambaye ubusa kuko ntayandi maso bahawe icyo gihe ariko ayo maso bakoreshaga bene bakoresheje icyo gihe ariko ayo maso abereka noneho ibyo batabonaga mbere urumva ko niba ari ubwenge bwiyongereye ni ko nabyita ariko hari icyahindutse cyahindutse ariko kibatera kuba indushyi batangiye gushakisha ibyo kwambara kandi batari bafite ikibazo mbere hose byerekana mbese mu rugo hajemo ibibazo byo kutavuga rumwe nyine ahangaha hanyuma no gushakisha ubuzima uburyo bakwambara noneho ibi byose byatewe n'aya makosa twababwiye yakozwe hano ikosa rya mbere twabibonye ko ryakorewe mu ijuru na Lusiferi agahinduka Satani ikosa rya kabiri twabonye ko ryakozwe na Adamu wasize Eva akajya aho utazi niho yari yagiye hanyuma ikosa rya gatatu ryaba yuko Eva yamenye ibanga ry'imibanire n'umugabo we n'Imana ibyo bavuganye n'Imana hanyuma icyo byabyaye amakimbirane no gusubiza amagambo akakaye guterana amagambo kw'abashakanye buryo byabaye gutyo ntibarwanye ariko abagabo bavuganaga ahangaha ntabwo yari meza hanyuma nyine urumva urugo rwatangiye kugira ikibazo ari nako Satani yifuzaga Satani yavuga ati Imana nize kubivugaho ubushize n'abandi babivugaho burya fondasiyo y'ibintu byose urufatiro rw'ibintu hafi byose burya ni urugo nuvuga ngo urugo rwawe iyo rumeze neza n'itorero usengeramo rimera neza n'igihugu ubamo kikamera neza y'ingo nyinshi zimeze neza aho zisengera hamererwa neza kandi ingo nyinshi zibanye neza no mu gihugu haboneka umwuka mwiza urugo ni rwo rufatiro rw'ubuzima mu nzego zitandukanye z'imibereho y'umuntu ubwo Satani yaje kwangiza urufatiro Imana yari ishyize ku isi
kandi rugaragaza gukomera kwayo yego nubundi Imana kwaje gukomera nubundi cyakomeye kandi zahari ikomeye iteka ryose ariko bera satani ya nyeganyeje urufatiro Imana ari ishyizeho satani yakoze ikintu kibi cyane hariya muri Edeni ari nabyo agikora mu gihe cyanone nubu kandi acyabigerageza nabikora rwose ikintu cyitwa ingo satani aracyibasira cyane cyane kuko azi ko nyine ariho hari ibanga ubwo rero satani ntabwo ajya aha ingo amahoro abantu babimenye ntabwo satani ashaka guha ingo amahoro iyo mpamvu aca hirya no hino mu mayere yariyo yose yose kugira ngo asenye urugo mu buryo ubu cyangwa ubundi rwose ashaka guteranya abashakanye ashaka se kubateranya n'abana babo nyine ngo umuryango wangirike uburyo bwose noneho yabonye banameze neza wenda bafite no kumwe n'ibyo byose abateza abandi bantu kubanga no kubasenya no kubagirira nabi no kubahimukira urumva aho naho yatatse umuryango kuko tuvuge niba abantu babanze umuryango tuvuge wenda bakanga biriho ntabwo ari inkuru abantu nyine bagashaka gusenya umuryango no kuwinjirira bakoresheje ubugomo cyangwa ubundi nabumva ko nabo bari kunga mu rya satani bari kunga mu rya satani nabo ngo basenye umuryango umugore bamuvutse umugabo we umugabo bamuvutse umugore we cyangwa se bavutse abana babyaye ubwo nabwo ni gahunda ya satani mu bundi buryo ego ntabwo hazi inzoka ntabwo inzoka ari ibyo ku muryango yego ntabwo uzabona inzoka aho uzabona umuntu aje mu buryo bw'inshuti yawe yego yego aca hirya kureka ko ari inshuti yawe yego umena amabanga y'urugo umubwire byose numara kubwira amabanga y'urugo ibyo byananiye umugabo wawe byananiye umugore wawe ibyo byose nibyo azaheraho agusenyera urugo yego eh nabona rudasenya iki cyazakora niki azaguhemukira mu bundi buryo cyangwa umwanzi ndonka za umwanzi wawe za umwanzi wawe satani agera kure base wibica ku rwanda satani agera kure kuko iyo abonye urugo rudasenyutse ngo usenyuke n'ibyo ushaka ubundi byo guhemukira yanakwica yanakwica rwose kuko iyo niyo gahunda ya satani batanyumva iyo busa cyangwa se bariya babanye neza bariya baragenda n'abariya barakorana wabica satani niyo gahunda ye rwose bubi yabukoresha ubwo bugome aho bagira iki cyo nabakore nk'umwuka uri gututumba muri iki gihe ntabwo turi bugitinde kuko ni sije isa nk'ikomeye yuko abantu basigaye ngo bumva ngo divorce ngo ari bwo buryo bworoshye bwo kugira ngo abantu bakomeze kwiberaho ukavuga ngo ntuzatume ntuzagira ubuzima bubi ngo hejuru y'umuntu mubana n'umuntu utarimo ikibazo divorce ingo nta mpamvu ndetse bakavuga ngo noneho uruhande rumwe rushatse divorce ngo bihita byemerwa se nk'uko bombi ngo babyumvikana umwe yayimanye ntacyo abakoze kuko barayitanga ibyo rero byo kubasha divorce no kumva ko igisubizo cyihuse ari uko bahita batandukana yenegeza ko uzaba umutego mu gihe kiri imbere kuko byinjira muri abantu bazumva yuko kubana atari ngombwa niba hajemo akabazo cyangwa ngo bakareye ibibazo bakareye ibibazo kugira ngo ati iyo umuntu yakoze gutya ukabona yigize uragenda ukava ko ushaka divorce bakayiguha ugashaka undi ukiberaho urumva uwo mukino umeze gutyo rero ntabwo ari mwiza ku mana kuko divorce basa nk'abantu basa nk'abayoroheje cyane ariko bibiliya itubwira ko divorce ari ikintu gikorwa gusa yabonetse icyaha cy'ubusambanyi hagati y'abashakanye ese ko bavuga ko batandukanye batemerewe kongera gushaka iyo sije ntabwo dushaka kutuyigiramo iyo umwe asambanye cyangwa se bombi basambanye divorce ishobora gukorwa ariko noneho iyo usomye bibiliya neza usanga ko byaba byiza kurutaho ubashije kwihangana n'uwo mubana niba yanasambanye mukabana kandi uzi ko yasambanye umuntu abishoboye akihangana yabanesheje kuko ntago nicyo nagiye kukubaza kuko wari umuvugaho nyine ngo divorce yemeye gusa ngo umuntu yafashwe yasambanye hano ashobora no gusambana divorce ntibe ntago ari ngo ubundi ni bwo bwizitse umuntu yabutse abishoboye nibwo bukirisitu nyakuri bw'imbabazi kandi
zobabaze zibayeho imana irazishyigikira rega imana ikunda imbabazi ntabwo tuvuze ngo abantu bagende basambane bazajya bihangana n'abasambanye ariko turavuga mbese iyo byago biramutse bibaye umwe muri bo akabasha kwihanganira uwo ngo wakosheje yabatsinze kandi nkeka ko uretse wenda ntabwo tuvafashije ubusambanye uretse wenda umutima w'ubunyamaswa reka tubujye ahantu uretse wenda umutima w'ubunyamaswa wakoze icyo cyaha mugenzi wawe akakubabarira ngira ngo uwo mutima w'imbabazi yagaragaje wagombye kugutera kutazongera kuko urababariwe nashaka kuvuga mbese kiriya kintu cyo kuvuga ngo divorce ni ibintu bisigaye byoroshye ngo ubona igize akabazo agenda agasaba divorce mbese ku buryo ubona abantu bavuga bati nishaka reka nshake ntihazemo akabazo nzahita yenda babwira abami divorce ari n'ujya yabiteganya urumva wagiye nabi ugiye muri mind yawe ko bishoboka bizanakunda urumva uyihemukiye mu bihugu bimwe na bimwe hano hana amezi kabango tubane amezi atandatu kontra tubane amezi atandatu tuye yashoboye tuzongera twiyongeze yenda nk'umwaka hari abantu babanye gutyo bagenda basinya kontra noneho ariko rero ntabwo naratangaye uzi ko hari n'ababana bagasazana bakabyarana bakiri muri iyo kontra batarasezeranye bafite ubwoba b'amasezerano amasezerano nyine ahambiranya abashakanye ubwo bashaka kubana gutyo babati twe kwihambiranya ntihagire ikibazo tuzatandukana noneho kubera ko banakundanye mu by'ukuri ubu ngubu bagakomeza bagasazana ariko nabwo ntabwo biriya ibyemere ibyo ubwo rero uyu munsi twabaganiriye ku bijyanye n'amakosa yakozwe dukwiye kwirinda ikosa rya mbere ni ishyari twirinde ishyari bene data nubona mugenzi wawe wateye imbere ntibizakubabaze nubona mugenzi wawe yubatse akazu yubatse inzu akayuzura akanayitaha ntuzagire ishyari nubona mugenzi wawe aguze akamodoka kunanywa imodoka rwose nziza yenda ntuzagire ishyari mwene data nubona mugenzi wawe abonye diporome rwose kunabonye diporome ndetse akabona n'akazi keza ntuzamugire ishyari nubona mugenzi wawe afite icyubahiro abantu bamwubaha abantu bamukunze afite umwanya w'ubuyobozi uyu n'uyu ntuzagire ishyari kuri uwo muntu w'umuyobozi ntuzagire ishyari ku musirikare ukurusha ipeti yenda baratangiriye rimwe ukabona bamuhaye ipeti wowe nturazamurwa ntuzagire ishyari ku muntu ufite uburyo yabonye amafaranga bwiza agakira ntuzagire ishyari ry'umucuruzi ntuzagire ishyari ry'amanota meza kuri umunyeshuri mugenzi wawe ntuzagire ishyari ry'umukobwa mwiza mugenzi wawe ukurusha ubwiza mushaka uburyo uzamuhemukira ntuzagire ishyari ry'abantu babonye ba fiyanse bakaba bagiye kubana bagiye gukora ubukwe ntuzagire ishyari ni ikintu kibi ikindi ku bashakanye ntabwo mvuga abadamu gusa n'abagabo nabo nababwira nyine ikintu gikomeye ntimuzajye mumena amabanga y'inguzanyo ntimukajye mumena ibanga ry'urugo yego nubwo waba ufite inshuti imeze gute ntuzayibwire iby'urugo rwawe rwose bimwe ubona ko ari ibintu by'ibanga ry'urugo ntuzabivuge kuko iyo bivuze umuntu urugo ni urwa bangahe ni urwa babiri iyo hajemo umuntu wa gatatu abaje kurusenya nashaka b'inshuti n'abashaka b'ikirere ko iyo utangiye kumena amabanga y'urugo mukaba mubaye batatu mukorera mu rugo rumwe mwese muzi ibibazo by'urugo rumwe harimo n'uwa gatatu uba wabyishe ntimuzamenye ibanga ry'urugo ikindi ukiri aho ku ibanga numva nanone navuga nanone ntitukamene amabanga dufitanye n'imana n'imana kubera ko imana hari icyo yari yarababwiye barangije barabivuga nyine umugore arabivuga ariko natwe nk'abana b'imana hari ibyo imana iba yaratuvuzeho hari ibyo imana iba yaratubwiye hari amasezerano tubitse ntabwo ari ngombwa kubyasasa kugira ngo satani atabisamira hejuru akabirwanya bakozi b'imana bana b'imana bakijijwe si ngombwa ko tuvuga ibyo imana yatubwiye ibyo imana yatuvuzeho ibyo imana yadusezeranije kuko ubu tugendana amasezerano menshi cyane ariko ntabwo ari ngombwa kuyasasa kuko ntabwo ari ngombwa gusa nyine biba bihari kandi uretse n'abashakanye
kugira ngo nibanga uburyo ushobora kugira inshuti mu kugira n'amabanga birashoboka umuntu afite inshuti yo inshuti yawe nubwo mutacyumvikana si ngombwa ko ushyira hanze ibyo mwaganiriye ntabwo ari ngombwa ushobora kugira umuntu mukuzura ubundi mukagira wenda mukaba mutacyuzura kubera impamvu zitandukanye ariko si ngombwa kugira ngo ugende wasasa ibyo mwavuganye mbese afite ntabwo ari byiza niyo abantu batacyumvikana si byiza ko umwe agenda yandagaza undi hanze amuvuga ibyo yishakiye kuko nabyo bishobora kugira ingaruka zitari nziza aho naho harimo imvugo itari nziza nyine abantu wenda bagendera ubwo tujya tubyumva kenshi wenda nk'umutuntu dusetse cyangwa iki avuga ngo hari abantu bavuga ngo reka twivugire kubera ko hirya natwe bari kutuvuga ibyo nabyo ntabwo ari byiza ngo ndavuga ngo kubera ko nanjye hirya baba bari kumvuga ntabwo ibyo ngibyo ari umuco kuko nyine bigira ingaruka mbi ushobora kuvuga umuntu mwuzuye hari n'ababeshye nayo yenda cyangwa se niba byaba ari ukuri nabyo si ngombwa kuvuga umuntu mwuzuye kuko ingaruka zishobora kuba mbi ashobora kumenya ko wamuvuze akaba yakugirira nabi mukaba mwaba abanzi b'abandi mukagenda mbese urwango rwanyu rukaba runini cyane kuruta uko rwari rumeze ashobora no kuvuga ibyo mwavuganye ku rundi ruhande bikagira ibyo bisenya nanone bigasambura twinjiye mu by'abashakanye gusa nyine nk'abantu bazi ubwenge si ngombwa kwirirwa wasasa umuntu ngo niko mutacyuzura ugenda umushyira hanze wabigumanye si byarabaye nyine ngo byaraferenze mugumane ayo mafuti yanyu mu mitima ariko wishyira umuntu hanze ngo niko mutacyumvikana ikindi nashaka kuvuga nyine turangiriza ahubwo ni ikosa nyine adamu yakoze ariko ryabaye imbarutso ry'ibibazo muri edeni adamu wabuze ba adamu umwe ba adamu mu ngo zanyu ngo tuvuge abagabo ngo twabisobanuye bihagije soba ko wakora urwo ruhande rw'umugore wawe umunsi ku wundi tugomba kujya mu tuzi tugomba kujya mu mirimo itandukanye ariko social media none idufasha kuba turi intaci dushobora kuvugana n'abantu twaramo twashakanye tutari kumwe bitewe n'aho twagiye gukora uturimo cyangwa iki ku buryo mbese communication hagati y'abashakanye igomba kubaho kugira ngo umuntu wa gatatu ataza kubona uko yinjira uko yishakiye niba turi kuvugana ubwo se umuntu aje agasaba uri kuvugana n'umugabo wawe cyangwa umugore wawe bigeze ngo yapfa kuvuga ibyo yishakiye abona muri kuvugana kuri fone cyangwa iki biba bigoye niyo communication n'ubundi kibazo cyabaye hariya ni communication yabuze hagati ya damu na eva kuko nta tekinoloji yabagaho ngo abe yatelefona eva telefona umugabo we ati hano haje inzoka none bigenze gute habuze communication ngo bavugane bahane amakuru y'ukuntu ibintu biri kugenda muri edeni ubwo rero ukuntu biri kugenda muri edeni mu ngo zacu tujye tuvugana n'abo twashakanye nubwo bamutiriranwe ariko mubwira uti mu rugo sheri bite ndi hano mesaje ndi mu kazi turi muri bureke ibintu nk'ibyo mbese mube muri kumwe mu buryo bwo kuvugana cyarakemutse mesaje ntukishimire guha abandi mesaje hari abantu nyine bakora gutanga mesaje cyane hanyuma ngo wibagirwe uwo mwashakanye nawe akeneye izo mesaje amakuru wiri bute mesaje icyo wungutse kandi mesaje yenda gukunda iya mbere ukwiye kuba iyo mwashakanye kuruta uko yajya ahandi ibyo byose ni ibintu abatwumva murabyumva mbese mu by'ukuri tubaye nk'abavuga ku bintu bikomeye bibaho wenda abantu batitaho ariko hari amakosa hari agakosa ushobora gukora ukajya muri gato kakabyara ingaruka mbi cyane mu rugo rwawe no ku buzima bwawe ubwo twirinde amakosa dusabe imana iturinde amakosa kandi tujye dushyiramo n'ubwenge njya nkunda kubivuga ubwenge buba bugomba gukora kuko ikindi kisha abantu mu minsi ya none ni ukudatekereza cyane burya gutekereza bituma mbere yo kuvuga mbere yo gukora ikintu mbere yo kwandika mesaje mbere yo kumenyekana n'abantu gutekereza bigufasha kwirimita kuko hari abantu benshi bahura n'ingaruka kubera ko batatekereje
akihutira kuvuga akihutira kuvuga akihutira kwandika kwiza kwiza nyuma bikazamugira ingaruka kubera ko ntabwo yabanje gutekereza nisha fete ikomeye ikomeye cyane ni byinshi byo kuvuga hari abatekereza nyuma yo gukora ikintu ikibazo ubundi umuntu akwiye gutekereza mbere yo gukora ikintu akavuga ati niba ari nk'iki ingaruka zizaza kuba izi none reka ntiye kugikora kuko ndabona kiri bugira ingaruka mbi noneho ikibazo abantu tugira muri rusange kenshi dukora ikintu noneho twamara kugikora tugatekereza ariko biba byarangiye dukwiye kubanza gutekereza tukareba ingaruka zishobora kuza kubaho nyuma y'igikorwa kuko iyo wakoze ikintu kitari cyiza haza ingaruka noneho nta kindi ubigitekereza nta yindi choice ari nayo mpamvu tugira inama abantu wa mugani byo kuvuga ni byinshi hari abantu mu by'ukuri bakuguka hari abantu bakora amakosa hari abantu wenda bashukwa hari abantu bagendera mu bigare bagenda nko mu bigare bidakora ibintu byiza ibigare bikora ibintu biwe akiha kukigenderamo kandi mu by'ukuri ntatekereza ingaruka zishobora kuza nyuma abantu bajye batekereza batekereza no ku buzima bwawe kuko ushobora gukora ikintu kikafekta umuryango wawe kubera ko wagikoze utabanje gutekereza wagiye mu kigare hari ibigare byo gukora ibi bida bibaho ntabwo dukwiye no guhitamo inshuti abantu bose dukwiye kubakunda ariko abo umuntu agomba kugira inshuti bagomba kuba abantu babanje gutekerezaho no gusengera ahubwo bishobotse no gusengera bahitamo kuba n'abantu bari mu murongo wo gusenga batazajya gushyira mu bibazo cyangwa bakakugusha ibyo ni ibintu byose byo gutekerezaho imana ibahe imigisha bene data mwese imana ibahe imigisha reka gusabe usenga imana mana turagushimye kubwo ijambo ryiza utubwiye ijambo ritwigishije byinshi kandi bikomeye ibintu bikomeye amakosa ajya akorwa kandi agatuma ibintu byinshi bipfa ibintu byinshi bizamba kubera ko abantu batakoze atansiyo mwuka wera dusange atwigishe gukora neza umwuka w'ubwenge atuzeho tujye tubanza dutekereze mbere yo kugira ibyo dukora kubera ko ingaruka iyo zije biba ari ibibazo birebire nk'aho abantu gutekereza mbere yo kugira ibyo bakora gutekereza mbere yo kugira ibyo bavuga kubera ko ingaruka nazo zihuta kuza kandi bikaba bibi cyane icyaduha abantu bagasobanukirwa tukabona ukuri tukabona umurongo wo guhagararamo buri wese agahagarara mu mwanya imana imushakamo hari ahantu imana idushaka ko duhagarara buriya adamu hari imana yamushakaga iruhande rwa eva hanyuma akora iryo kosa nyine nk'uko twabibonye mana uturinde turinde gukora amakosa nk'ayo uturinde kuvugaguzwa uturinde kumena amabanga y'ingo uturinde kumena amasezerano waduhaye mana uturinde muri byose mwuka wera duhagarareho atuyobore urakoze rero hekeza ijambo ryawe mwami abazaryumva rizabagirira umumaro izi nyigisho zizagira aho dukura naho zidushyitsa kugira ngo dukomeze kuguhesha icyubahiro nk'uko waturemeye kukiguha urakoze rero komeza kubana natwe no kuturinda urinde n'abazavira ijambo bose twese uduha umugisha byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen Imana ibahe imigisha mwese mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro.